Imirasire STV isoko y'ibyishimo. Nitegereje neza mbona umukobwa ni Liliane wari wicaye hagati y'ibyo bisori. Narebye ukuntu umukobwa muzima wije amashuri ye akaba afite akazi wenda atari ikibazo cy'ubukene yakwiyandarika bigezaho mbona ko burya koko kwambara ubusa byari bifite agaciro kiri muri ibyo Anita itavuga ati wabonye umusheri wawe mwazanye se ndabona yahuye n'abakuruta ndamusubiza nti ese nawe wamubonye naringize ngo ninge ngenyine wamubonye Anita ahita avatekera kutagira amaso niwe utamubonye waba utirebeye ibyiza nk'abiri ukaza avuga ko waje hano kumara iki Anita nahise mubwira ntabageraho bajya baragenda ahubwo azashimire perezida we wamwohereje kwitemberera ndabona yari yaracikanwe twakomeje kuganira byinshi cyane cyane kuri Liliane wari wanyoye za yose hashize akanya tubona barahagurutse Liliane no kugenda ntiyarakibishoboye ba basore bamufata mu maboko baramurengana tureba mita mvuga nti mu bintu mbona bitabera igitsina gore no gusinda birimo nawe reba umuntu w'umukobwa ugeze mu kigero cyo gushaka umugabo bakaba bagiye bamufashe mu maboko nk'umwana w'uruhinja ubusa umusore waba umutereta baramutse bahuye Anita ahita avuga ati si wowe se ahubwo byifashemo ute kuba umubonye narasetse maze Anita ndamubwira nti aho gutereta uriya najya mu gipadiri nkamenya ko nihaye Imana Anita ahita ambaza ati siko yivugiye ngo ni sheri wawe bitamubwira nti wishinze ibyuri ya musazi wazibu kutora amashashi mu muhanda Anita ahita bati nanjye njya nibaza niba abakobwa nka bariya bajya bageraho bagatekereza ko bazasaza bikanyobera ubusa bayumva nasaza nta musore ukimureba bizagenda gute ndamusubiza nti si nk'ibyo byose se birebera ubuzima bwa hafi ntibatekereze ko hazaza habo kandi aricyo twakagombye gushyira imbere twakomeje kuganira ibya Liliane bigeze aho bivaho sinzi uko nagiye kubona mbona umumama mukuru ubona ari nko mu kigero cya ba mama wambaye akajipo kagufi nka ka Liliane arimo atambuka imbere yacu nkimubona mpita mvuga nti cyakora iyo ntaza hano wa mugani ubanza ntari kuzabona icyo kubara reba na nyogokuru yambaye ubusa mu bantu namaze kuvuga gutyo mbona Anita yifashe ku maso bigaragara ko nawe yari yumiwe burya kubona umuntu w'umumama wambaye ubusa bikoze isoni abandi ba mama gusa bikabihira amaso ku basore babibona Anita ese avuga ati shaho banza ariko ariho ikuzimu bavuze umuntu muzimu ngana kuriya yambara nk'abana koko ubuse ko mbona kuza abana be iyo bamubonye bavuga ngo iki ndavuga nti wasanga bo bambara amakariso gusa twese twasekeye icyarimwe maze ahita avuga ati sha nubwo turenganye Imana ngo yatwambuye ababyeyi kandi tubakeneye aho kugira umubyeyi nk'uyu namubona nkamenya ko ntawe mfite Anita mitamubwira ntakabura ntikaboneke ni nyina w'umuntu niyo wamugira ameze gutya ariko umufite aransubiza ati yego ubusa busa buruta ubusa ariko kugira nk'uyu biritwa no kumubura tekereza umusore aje kugusura agasanga mama wawe yambaye gutya twakomeje kuvuga kuri wa mugore sinzi uko yanyereye kubera udukweto duto yari yambaye yikubita ku kameza twari twateretseho utorahure ibyariho byose byikubita hasi bari mu kabari bose bimurira amaso yabo aho twari twicaye nashatse guhaguruka ngo nigendere Anita we kimwe n'ikindi gitsina gore cyose cyari kipfutse mu maso kubera wa mugore yaguye kakajipo kakazamuka abasore n'abagabo bo bakomaga amashyi mbona ndamutse ngiye nsize uwo mugore barimo baseka ntawo naba ntaniye nabo niko kumufata akaboko ndamuhagurutse amaze kugera hejuru no kwihanagura ahita avuga turakoze cyane musore ndabona wowe uri umwana mwiza ubanza nakuri umukuru wa ruje ndamusubiza nti oya sindi wahubwo nuko ntari ko umuntu uri mu kaga ngo akagumemo arambwira aturakoze cyane mbere na mbere mbasabye imbabazi n'inzoga zanyu menye nanjye singe mwabibonye ko nanyereye gusa amafaranga arahari babazanira inzoga zanyu nako ndabonamo naturuka mu Rwanda kandi nanjye niho mvuka nubwo amaze igihe kinini naha ariko twaba twiganirira ndamusubiza nti mwe kwirirwa mwigora ibibabayeho natwe ntawe bitabaho nta mpamvu yo kuzituriha nuko bunije twari twigurira umugore yahise avuga ati aya soko bariha ahubwo nuko numva nshaka kwiganirira namwe erega muri abana beza ese uwo mukobwa ko yifashe mu maso yabaye iki cyangwa wari umaze kumubwira nabi akaba arimo kurira Anita yumvise ayo magambo ahita yipfukura mu maso arangije wa mugore ahita avuga ati niko muko byakugendekeye bite n'uyu musore wakubwiye nabi Anita ahita avuga ati nta kibazo nuko hari ibyo narimo ntekerezaho naho ubundi nabumvaga gusa n'ibitotsi bitangiye kuba byinshi cyane Anita yavuze gutyo numva mvugiye ibintu kuko nari mbonye urwitwazo kugira ngo nticarane n'uwo mugore wari uteye isoni mpita mvuga nturumva ko nawe ananiwe nari nagize ngo ninge ngenyine
ntiwatureka tukaba turuhuka ahubwo twazashaka umwanya uhagije tukaganira atari muri iri joro. Mugore ahita avuga ati oya mutambwira ko umuntu yabagurira inzoga atanabazi mukayanga, niba umuntu abasabye kuganira mutamuzi kuki mutamuha agaciro igitumye ari mwahisemo. Yamaze kuvuga gutyo ntekereje kuri aya magambo koko burya umusazi aragwa akagwa ku ijambo, nkuko mu mama nari mufashe nk'umusazi ariko yavuze iryo jambo numva rinkoze ku mutima. Ndeba ukuntu umuntu yakwiyambaza ngo muganire ukabyanga utazi n'icyo agiye kukubwira, numva yaba ari amakosa kabisha. Mpita mvuga ntirakoze kudukebura buriya, hari igihe umuntu afata umwanzuro atabanje kuwutekerezaho. Nanjye ijambo mbwiye ritumye mbona ko tugomba kubaha umwanya mukatuganiriza n'ubushake budukerewe. Ahita avuga ati ntiwumva se noneho ufashe icyemezo cy'abagabo. Anita nawe ntacyo yari kurenzaho, twese twegura za ntebe turicara. Wa mama hamagara umuseriveri wa buri wese amutema icyo afata. Mu minota mike cyari kitugezeho tumaze guhana ciyazi turacuranura, tumaze gutereka wa mama ahita avuga ati bura nubwo mperuka mu Rwanda kera ariko nkunda abanyarwanda kubi. Ndamubwira nti ubakundira iki se? Aransubiza ati urabona ko abana b'abanyarwanda bagira ikinyabupfura kandi bakiyubaha. Yavuze ibyo kwiyubaha nshaka guseka, ariko nanone mbona umuntu wafasha ku kantu dushobora kubipfa. Nyuma yo kurwana nabyo kwiyumanganya biza gukunda. Anita ahita avuga ati none se ko mwavuze ko namwe ariho muvuka, niki cyatumye mudasubireho kandi u Rwanda ari nyabagendwa? Aransubiza ati amateka mfite yo ntiyatuma nsubirayo. Ndamubwira nti n'uwishe umuntu asaba imbabazi akazihabwa, ubwo ni ikihe cyaha kitababarirwa mwaba mwarahakoreye ku buryo mwatinya kujyayo? Mugore ahita avuga ati byanjye n'ibirebere nta wabivuga ngo abivemo kabone ko n'uwabyumva yanseka, ahubwo reka twinywere byeri n'urupfu ry'abantu. Ako kanya yahise afata rya cupa yari afite arikubita ku munwa kugeza rishizemo, arangiza ahita arakira indi. Aho niho naboneye ko ibyo ari byo byose ari ibibazo yari yibutse akaba ashaka ko byiyibagiza. Umuseriveri amaze kuzanira indi mpita ndifata, mpita mvugana ariko rero nkurikije uko muri kunywa inzoga ashobora kuba ari ibibazo byinshi mushaka kwiyibagiza, kandi iyo uri mu bibazo biba byiza ubiganirije abaguteza amatwi kugira ngo babashe kugufasha nubwo batabishobora ariko bashobora no kukugira inama. Mumama ahita avuga ati byanjye byo byararangiye inama nari kuyigirwa mbere ariko ubu byarenze ihaniro, kuko niba ntarumvise byararangiye. Ndamubwira nti ntarirarenga, wasanga hari abakigutegeye amaboko ngo bagufashe cyangwa baguhe imbabazi, niyo mpamvu niba atari ibanga mwatubwira wenda ntitwabura icyo tubafasha. Arambwira ati mpereza iryo cupa ninywere naho ibyo bindi ntibibareba, ahubwo gira vuba urimo uranyicisha icyaka. Ndamusubiza nti niba waduhisemo katubuza gutahana kwagira ngo tuganire, iyaba ari ibyo kwiyicisha inzoga ushaka wari kutureka tukagenda ugasigara uzi gutomera, niyo mpamvu nta nzoga nguhaye nako akira inzoga yawe twe turatashye. Anita ahita avuga ati mwihangane mwe gushwanira mu kabari batabita abasinzi mukaba mwahasiga isura mbi ishobora no kubanduriza izina ryanyu aho mugeze hose bakavuga ko babasinzi bahise. Anita amaze kuba gutyo ntekereza ndamutse ngiye aho nyuze hose bakavuga ngo umusinzi arahise kandi mu buzima ntarabyigeze, ari nacyo kintu nahoraga nigengesereyeho. Niko guhereza wa mugore icupa rye mpita mpaguruka, ndavuga nti mukomeze kuryoherwa njye ngiye kuryama n'ubundi amasaha yarakuze. Namaze kurimuhereza mbona wa mugore aho kuri nywa arebye hasi atangira kurira, Anita atangira kumuhoza. Noneho niho naboneye ko ibyo nitage byoroheje ari bikomeye, wa mumama ashobora kuba afite ibibazo bikomeye cyane. Narebye kumusigaho na Anita warimo amuhoza mbona ntaho naba ntaniye n'umurozi, niko kongera kwicara hashize akanya amaze guhora ahita avuga ati ndabona muri abana beza n'ubundi ntacyo kubahisha mfite, ahubwo reka mbibabwire byose nubwo muranseka ariko n'ubundi nicyo gihembo nkwiriye kugenda mvugirizwa induru kuko ninjye wabikoze. Ndamusubiza nti tubwire turakumva. Arambwira ati uko mundeba ukundi umumama ushobora kuba afite abana mungana cyangwa babarutaho gatoya. Anita ahita avuga ati ubusa abo bana muri abana. Umugore ahita avuga ati niyo mpamvu nanjye navuze ngo ushobora kuba afite abana kuko nanjye sinzi niba babaho cyangwa barapfuye, gusa icyo nzi ni uko navuye mu Rwanda ari bazima kandi hashize imyaka irenga 15 ntarasubirayo. Mpita mvuga nti ubwo sibyo birashoboka, ukuntu abamama bakunda abana babo wasiga abana bawe ukagenda buheriheri ntuzagaruke no kubareba? Umumama ahita avuga ati sha nanjye nibyo nicuza,
niyo mpamvu bona nambara nk'inkomi kandi nshaje. Niyo mpamvu niyahuza inzoga kandi nakagombye kuba nita ku muryango wanjye nk'abandi ba mama bose. Ndamubwira nti komeza utubwire turakumva. Arakomeza atuko mu ndebe ukuntu ari umukobwa mwiza cyane ku buryo abasore bose bangeragaho bagahagarara. Ndamusubiza nti byo biragaragara ko ukiri muto wari mwiza cyane. Arakomeza ati ko kwihene yirebye ubwiza bwira idatoyo akatsi nanjye nuko byagenze nza gushaka umugabo w'umukire ku buryo twari dutunze buri kimwe cyose. Nari mfite umugabo mwiza kandi unkunda cyane kubera gusa kubera akazi kenshi no gukunda amafaranga njye nta mwanya yamboneraga. Iminsi myinshi yatahaga naniwe kubera akazi kenshi. Iyi nda kayimara mu mahanga mbese ku buryo nta kanya ko kuganira nawe twabonaga. Nanjye natangiye kubiganiriza abandi badamu b'inshuti zanjye aho kungira inama bamfasha gusenya urwanjye mu yandi magambo bantiza umuhoro. Wa mu mama nese mubwira nti yo no kwihangana gusa tuguteze yombi. Arakomeza ati nanjye ndacyababwira nyine uwo nabibwiraga wese yambwiraga ko impamvu umugabo abanani wari uko abayiriwe mu bandi bagore. Ikindi kandi ko atajya kurangura ngo amareyo igihe kingana gityo nta mugore bari kumwe namwe mbifata uko. Ikindi kandi njye nari umukobwa w'umunyamujyi wikundiraga gusohoka no kubyina nkuko namwe mubibona. Anita ahita avuga ati cyakora byo biragaragara. Umumama ahita akomeza aratubwira ati ahubwo ubu naragabanije gusa nyine nahoraga ninginga umugabo ngo dusohoka akabyanga ngo ari mu kazi ubundi ngo ari gupfusha amafaranga y'ubusa ari naho nahereye mpa agaciro ibyo ba bagore bandi bambwiraga kuko ntumvaga ko hari umugabo ushobora kugira umugore ntamusohokane kereka afite abandi asohokana. Nageze aho kubyihanganira birananira nanjye mfata umukozi we ntangira kumwiyegereza buhoro buhoro kugeza ubwo twatangiye kujya tujyana kubyina buri weekend igihe umugabo adahari tukaba twasohokanye. Iminsi yakomeje kwicuma noneho wa mukozi wanjye ntangira kumwiyumvamo bitavugwa kugeza ubwo yazaga kundaza ku buriri bw'umugabo wanjye. Noneho tugeze aho dupanga kwigendera ngasiga umugabo wenyine. Umwuta umwe wigira inama zo gusara nkuko usenyurwe umutiza umuhoro niko byagenze. Nahenze umugabo yagiye kurangura mfata ibyanjye byose ndabipakira twimuka ubwo n'umukozi twigera ku Gisenyi ari naho twituriye. Wa mama nese mubwira nti ubwo se abana babaye abandi? Arambwira ati abana nabo narabatwaye kuko ninjye wabareze ni nanjye bari bazi ntibari kwanga kunkurikira. Twagezeho dutangira kubaho mu buzima bwiza so gusohoka noneho byavuye muri weekend bijya buri munsi twirirwaga mu kabyiniro twavuye tukajya ku mucanga mbese si twarayiriye ni ukwidashira. Iminsi yakomeje kwicuma namwe murumva ibyacu byari ukurya gusa ntacyo twinjiza muri ibyo twari dufite byose twari twarakuye ku mugabo birashira. Ubuzima butangira gusharira ibyo gusohoka bitangira kuvaho. Umugabo na kumukozi twari twarajyanye abonye biducanze arigendera antana abana. Noneho nanjye ubuzima bwatangiye kunanira namwe murabyumva sinari naramenyereye gukora icyo nakoze no gushaka abagabo ntangira kwigurisha ubwo. Hari abo nazanaga babona abana bakisubirirayo kandi nkeneye icyo cyashara. Ngeze aho mpitamo kubikiza umwe w'umuhungu nakundaga cyane namujyanye mu rugo undi w'umukobwa kuko yari amaze gukoraho gatoya namusize mu nzu ndigendera ari naho nahise niyizira inaha mu Bugande. Ngayo ngo kuko navuye mu Rwanda gusa mpora nicuza impamvu nabaye umuhemu bigezaho. Iyo nibutse abana banjye niyahuza inzoga burya ko kwiyomenya yari nziza nuko yaje nyuma. Wa mama nahise mubwira nti nonese ko muzi ibyo mwanyuzamo byose kuki mutareba inyuma ngo mutekereze ko neje ari umunsi ngo muwuteganyirize mugakomeza kwambara nk'abo bana mwabyaye kandi mwarakuze. Aransubiza ati nubwo nshaje rero simbora abandeba bangana nanjye kandi nanjye ubu buzima si bunshimisha kuko nanjye sinari nanze kuba umugore w'umugabo umwe ngo nitwe mama w'abana nk'abandi. Mitamubwira nti none se wafashe umwanzuro ugasubira mu rwakubyaye ukegera ababyeyi ndetse n'uwo mugabo wawe ukabasaba imbabazi ko wenda bakumva bakakubabarira. Ndamusubiza aransubiza ati sinabatunguke imbere ubu se naberehe kuko ahubwo wanyereka abana banjye wenda nubwo nahita nipfira ariko nababonye. Umumama ndamubwira nti ariko bora n'imbabazi z'umubyeyi zihora hafi kandi n'uwo mugabo ashobora kukubabarira kabone nubwo utajyana abo bana bombi waba ufite byibuze uwo umwe wohereje iwanyu. Arambwira ati ibyo tubireke nzabitekerezaho gusa noneho ndumva ntaza akanyamuneza ngize iyo kavuye. Ndamusubiza nti erega nta gishimisha nko kuvuga ibyari bikuboshye kuko bituma uruhuka. Arambwira ati nanjye nibwo mbibonye ahubwo mwakoze kwemera kunganiriza.
Twakomeje kuganira byinshi amasaha ariko akura bwari ubwa mbere ngejeje ayo masaha ndi mu kabari. Sinzi uko narebye hirya. Niba warakurikiye inkuru inzira y'umusaraba uko nikururiye urupfu rwanjye kubera urukundo aho umusore William byarangiye yiteye icyuma kubera ko yari amaze gusanga umukunzi we Aline amaze gupfa iyo yari season ya mbere y'iyo nkuru. Murumuna we Claude yakomeje tubwira amateka ye nyuma yayo iyo nkuru ikaba yitwa Amaherezo y'inzira ikaba iri guca kuri YouTube channel yitwa Inkuru Zinyuranye TV. Reba hano hasi muri description urahita ubona link ya mbere y'iyo episode ya mbere y'Amaherezo y'inzira uhita ukandaho maze utangire uyumve ndetse ntiwibagirwe no gukanda kuri subscribe kuri iyo channel Inkuru Zinyuranye TV kugira ngo ujye ukurikira inkuru zihanyura buri munsi.